Ntagore ukujyana ngo ngaraguzaga ati ngo romono wadanje ngo nuko ngo ukunda cyangwa ufite amafaranga ibyo birakureba. Nibyo mbanje mbabwira umuntu nimba afite ikintu atakiguhaho umwubahira iki? Nimba umuntu afite amafaranga ntaya guhaho. Umuntu ngo aragukunda urwo rukundo ntarugwaho ngo numugabo wawe. Katira imbeba. Uzabantu wa boss ngo cyango ufite amafaranga. None yazana tuyarye rero tuvuge tuturane umuvandimwe. Naho ubundi. Nuyabika ntago rwose tuzakubaha ni handi handi.